gushyigikira ikiganiro BTN Morning Live ku isaha ya kabiri rero muri iki kiganiro mugiye kubana nanjye Liliane Iradukunda aho tugiye kuganira munyihanganire ku burere bufite intego muri isaha ya kabiri tugiye kurebera hamwe ese burere bufite intego kandi buboneye n'ubuhe ese umwana akwiye kurerwa gute ese umubyeyi yakora iki kugira ngo umwana we abashe kugira uburere buboneye kandi bufite intego buzamufasha ejo hazaza h'ubuzima bwe ikiganiro rero ntabwo ari njye njyenyine ndi kumwe n'abatumirwa tugiye kubana mu gihe kingana n'isaha imwe n'abatumirwa baturutse muri Help a Child Rwanda umva ko bafite inshingano abana mu nshingano zabo reka mpere iburyo bwanjye muratangira mwibwira dukurikiye murakoze Liliane waramutse nitwa Habimana Louis Pascal abankorera umuryango Help a Child Rwanda bakoze Pascal tuguha ikaze bakoze reka tujye n'ibimoso bwanjye murakoze cyane Liliane nitwa Nirere Jean Bosco nkorera umuryango Help a Child Rwanda kuri gahunda mboneza mikurire y'abana batoya nawe tuguha ikaze Bosco murakoze n'ikiganiro nk'uko mwabyumvise tugiye kurebera hamwe uburere bufite intego kandi buboneye ariko muri make mu magambo make duhereye kwa Pascal ubundi Help a Child Rwanda ni iki ese intego yayo ni iyihe kugira ngo dufashe n'abantu badukurikiye kuyisobanukirwa neza murakoze Help a Child Rwanda ni umuryango mpuzamahanga ufite icyicaro mu Buholandi hanyuma umuryango nk'uko byumvikana mu izina ryawo ni umuryango wita ku bana ufasha abana intego yacu rero ni ukubona buri mwana wese akura neza afite ubwenge afite indangagaciro afite ubuzima buzira umuze cyane cyane twibanda ku bana bakomoka mu miryango ikennye kurusha iyindi cyangwa se imiryango yo mu cyaro niwo twibandaho kugira ngo nabo badasigara inyuma murakoze urumva ko mufite mu nshingano zanyu abana niyo mpamvu ari mwe tugiye kubana muri iki kiganiro tugiye kurebera hamwe nyine uburere bufite intego ndetse n'uburere buboneye muri rusange ese Bosco muri make ubundi uburere bufite intego cyangwa se uburere buboneye n'uburere bumeze bute murakoze cyane Liliane icyo nakongera ku muryango Help a Child ni umuryango wa Gikristo tuboneyeho kwifuriza abantu noheli nziza n'umwaka mushya muhire cyane cyane abana bari no mu biruhuko cyane ko noheli ari umunsi w'abana bakwiye kwishimira ndetse hamwe n'ababyeyi babo uburere rero buboneye cyangwa bufite intego ni uburere bwa kibyeyi aho Help a Child ishishikariza ababyeyi bose tubibahugura tubiganira nabo buri munsi aho bari hose ko umubyeyi niwe mwarimu wa mbere w'imena w'umwana we bivuze ko nk'uko tubivuga mu migani yacu ya Kinyarwanda umwana apfa mu iterura igiti kigororwa kikiri gito kaburiye mu isiza ntikabonekera mu isakara iyo migani yose rero itwereka ko umwana mu by'ukuri akwiye kwitabwaho kuva gisamwa kugenda kugera ku myaka itandatu ho ni igihe cy'ingenzi cyane ku mwana kubera ko ubushakashatsi mpuzamahanga bubigaragaza neza ko kuva umwana gisamwa kugera ku myaka itatu ubwonko bwe bukura ku kigero cya 80% kugera ku myaka itandatu bugakura ku kigero cya 90% aho buba bwitegura kuzakira ibintu byinshi iyo rero umuryango utabashije kwita ku mwana muri icyo gihe ubwonko bw'umwana ntago bukura neza bikavamo na kwa kugwingira rero mu buryo bwose tubona bukomatanyije umwana akuramo bisaba ubwa burere buboneye ahabwa buri munsi na Bibiliya irabivuga neza ko inzira utoje umwana akiri muto azarinda saza atayivuyemo nicyo rero twavuga ni uburyo umubyeyi yita ku mwana kuva akiri mutoya kuva gisamwa ndetse agakomeza kumukurikirana mu byiciro byose nk'uko turi bugende tubivugaho na mugenzi wanjye uti ni uburyo umubyeyi yita ku mwana ese nk'umuryango wanyu ufasha ababyeyi ufasha abana muri rusange hakorwa iki kugira ngo ubwo burere bufite intego bubashe kuba bwagera ku mwana wenda aho abo mufasha umunsi ku munsi mwavuze ko nibanda ku bana wenda batishoboye
ese mukora iki kugira ngo bwa burere bufite intego cyangwa se ubuneye babana babashe kububona Pascal bakoze kugira ngo abana bashobore kubona uburere bufite intego uburere buboneye tugira imishinga mu byiciro bitandukanye ariko hari umushinga by'umwihariko w'ababyeyi tugira wigisha inyigisho zibakangurira kurera abana neza gufata abana neza no kubitaho mu gihe bakiri bato cyane nk'uko Bosco yabivuze kuko nicyo gihe gikomeye cyane kandi abantu benshi bakunda kutitaho hanyuma uwo mushinga rero ufasha ababyeyi batwite kugera ku babyeyi bafite abana batarengeje imyaka itatu bagira inyigisho nziza zigera mu mezi agera muri ane ubwo rero birabafasha cyane kuko iyo anyuze muri izo nyigisho wenda atwite cyangwa afite umwana mutoya biramufasha wenda no kubanda azabyara nyuma y'uwo nguwo wenda yaba afite muri icyo gihe hanyuma tugira n'izindi nyigisho z'ababyeyi bafite abana bari hagati y'imyaka ine kugera ku myaka itandatu ubona abana basa nk'abitegura kwinjira mu mashuri abanza nazo zibafasha gutegura abana kwinjira mu mashuri abanza bafite ubumenyi bw'ibanze mu bijyanye no gusoma no kwandika izo rero zirabafasha nabo cyane tukizera ku mwana byibuze atangira amashuri abanza afite ubumenyi bw'ibanze yiteguye ku buryo bitamutera ikibazo yageze mu mashuri abanza hanyuma tugira n'inyigisho z'abana mu mushinga w'abana muri rusange ubategura ubaha indangagaciro ubatoza kugira ikinyabupfura kugira indangagaciro za gikristo umushinga mwiza nawe ufasha abana bagakura buzuye urakoze cyane ugarutse cyane ku kintu kijyanye n'inyigisho mutanga muti mugira inyigisho ku babyeyi mukagira inyigisho ku bana ese ibintu mubona ababyeyi babyumva Bosco kuko hari ababyeyi bavuga ko uburere ni ibintu tuvukana biri muri kamere yacu ntabwo ari ibintu umuntu yajya kwiga ntabwo ari ibintu yakwigishwa izo mbogamizi muhura nazo ese mubigenza gute kugira ngo umubyeyi yumve ko akwiye gufata igihe cyo kwiga ko akwiye guha umwana uburere bwe bukwiye ese ni iki gikorwa kugira ngo umubyeyi wese abyumve Bosco murakoze cyane Diane ni ikibazo cyiza cyane ndetse ni nako kazi kacu ka buri munsi nsubiye inyuma gato nunganiye mugenzi wanjye ku byo yavugaga dukora mu ibyo byiciro bitandukanye hari n'aho tubikorera hari aho abo bana bahurizwa HelpChild rero mu nshingano zayo cyangwa mu bimwe mu bikorwa byayo tunakora habamo kubaka ingo mbonezamikurire z'abana batoya mu ndimi z'amahanga twita ama ECD centers aho abo bana bahurizwa ndetse kubera ko rimwe na rimwe usanga zidahagije bikaba ngombwa no kujya mu midugudu mu mirenge reka mvuge ngo hahandi batuye hakabaho gushyiraho ingo mbonezamikurire zo ku rwego rw'umudugudu ndetse no gushaka abakorera bushake basura ababyeyi babakurikirana mu ngo kuri ba bana cyane cyane bakiri munsi y'imyaka itatu ko ni igihe cyo kwitaho cyane kandi usanga bo wenda kubona aho bahuriza bigoye hanyuma rero uti ese ababyeyi barabyumva babyakira gute kwigishwa ko uburyo bakwiye kurera umwana muri bwa buryo buboneye navuga ko babyakira neza ariko bitangira bitoroshye ari ugutangira kuko umubyeyi arakubwira ati njyewe naranashyingiye narashyingiye wenda bafite abuzukuru cyangwa se bagifite n'abandi bana bato ko hari n'aho usanga abana bashaka bakiri mu myaka yo hasi kakugatse ko namaze no gushyingira uranyigisha kurera gute rero ugasanga aho ngaho niho akazi nyako gatangirira mu buryo bwo kwereka umubyeyi ko nibyo koko warashyingiye ariko nk'uko tubivuga mu kinyarwanda uburere buruta ubuvuke kubyara umwana ntabwo bihagije gusa hagomba gukurikiraho n'inshingano yo kumurera muri bwa buryo tuvuga buboneye ese ubwo buryo ni ubuhe ari nazo serivisi mu by'ukuri dutangira ku izo ngo mbonezamikurire ndimo kuvuga harimo kurinda umutekano w'umwana
ubwo mu kurinda umutekano w'umwana harimo kubahiriza uburenganzira bwe no kwirinda amakimbirane mu muryango kuko abana bakura bigana ibyo babona ibyo bumva n'ibyo bavuga ibyo babona ababyeyi abakuru babo n'abandi baturanye bakora nibyo bakora rero ni gute turinda umutekano w'umwana kugira ngo umwana ye guhungabana kandi kuva gisama icya kabiri harimo guha indyo yuzuye cyangwa se indyo iboneye abana ese abana barya gute kuko hari abantu bajya bavuga ko turi ibyo turya kandi nibyo koko iyo umuntu yariye neza akura neza ubwonko bugatekereza neza bwa bwonko twavugaga bukura cyane muri iyi myaka mitoya hari isuku n'isukura ese ni gute dutoza umwana isuku haba ku mubiri we haba ku myambaro ye ndetse naho ari hanyuma hari gutoza umwana guha umwana uburezi ese umwana abenshi babakubwira ati se umwana w'imyaka itatu yiga iki kandi nta n'uwo wabirenganyiriza kubera ko natwe navuga ko tukiri batoya twagiye dutangira duhera muri primaire ugasanga utangiye kwiga ufite imyaka 7 8 ndetse abenshi bakanakubwira bati uburezi bwo muri primaire bwo ni ubuntu kandi mu rugo mbonezamikurire tugomba kugira icyo dutanga nzarindira imyaka 7 kugira ngo mujyane muri primaire icyo nacyo tukakibatoza ikindi cya gatanu ubwo ni kuvuga n'undi za nkingi za gahunda mbonezamikurire ni ukubaha kwita ku buzima bw'umwana ese umwana avuzwa gute ababyeyi benshi usanga kubwira ati njyewe iyo umwana arwaye ndabanza nkagerageza ya miti ya kinyarwanda cyangwa se nkanamusengera ariko tukabigisha ko akwiye kwihutana umwana kwa muganga ugeze wumva Pascal mugenzi wanjye avuga ku ntera za mbere zibamo n'isomo ryita kwihutana umwana kwa muganga cyane cyane yagaragaza ibimenyetso nkuruza afite umuriro afite impiswi araruka kubera iki urindi musengera ugenda kwa muganga kuko umwana akeneye serumu akeneye ubundi bufasha bw'abaganga rero ni mwubwo buryo ababyeyi usanga bibatungura noneho iyo bakunze bakaza kwiga bagasanga ni ngombwa ko umwana n'inda iganirizwa ni ngombwa ko n'inda yasomerwa igitabo noneho tukabereka iyo umubyeyi ati atitaye ku mwana cyane cyane ko nkuko Pascal yabivuze dukorera mu cyaro usanga umubyeyi aratwite aho kunywa igikoma aho kunywa amata aho kurya imbuto aho kurya amafi baroba bakagurisha aranywa kasuruduwiri ararya amandazi ararya ibya bintu bidafite intungamubiri kandi ubuzima bwe abusangiye n'umwana rero tukabereka ko mu gihe ibyo bidakozwe neza aribwo hahanda umwana azakura agwingira kandi nagwingira bizamusaba imbaraga nyinshi cyane nk'izubona birimo birasaba leta n'abafatanyabikorwa bayo dushyiramo uburezi bw'inshuke kugira ngo turebe ko hari icyakorwa rero kwita ku mwana ni kare nicyo navuga imbogamizi rero duhura nazo nk'uko waruhimbajije nuko hari igihe usanga ababyeyi batitabira kubera iyo myumvire kugeza igihe dufashe ba bandi bakeya twamara kubigisha nabo bakagenda bakigisha abandi none tukabona batangiye kwitabira ariko abagabo ntago turababona cyane nk'uko tubakeneye abagabo bagenzi banjye nabahamagarira nabo kubyita bakurikiye muri iki kiganiro twizere ko aho muri kumva nimwe muri kubwirwa ariko n'abagore muri rusange muri make mwumvishe ko kwigishwa kwita ku mwana bifite akamaro kandi ko hari icyo bihindura reka turebe gato ababyeyi bitabiriye aya masomo icyo bakuyemo n'icyo ubatubwira kumara umwaka wose bigishwa amasomo ku burere budahutaza abaturage batuye mu kagari ka Murambi mu murenge wa Muhazi wo mu karere ka Rwamagana barashimira umuryango Helpe Child Rwanda wageneye aya masomo ku bufatanye na EPRI kuko ngo yabafashije kumenya kwita ku bana ndetse no gusobanukirwa uburenganzira bw'umwana mu muryango
uyu mushinga watugejeje kuri byinshi byinshi cyane ari aya mashuri mureba n'ayandi atari ahangaha uyu mushinga wadukoreye byinshi cyane uyu mushinga wadutereje abana imbere natwe duteye imbere ubwacu n'ubu burere budahutaza mu burere bufite intego aho hose twarazamutse abana bacu nta kibazo bafite umwana ajya gutangira ishuri nta kibazo afite uyu mushinga utari waza rero wasangaga nk'ababyeyi nkatwe tutari twabwiga ugasanga umubyeyi arahutaza umwana uramwita ibitutsi bibi uramwita amazina mabi ariko aho tubona uyu mushinga ibyo bintu tunyumaze kunyura mu ishuri ntabwo twongeye umuryango wa Mutabaruka Vianney na Muja wa Yezu Divine numwe mu bitabiriye aya masomo aho bavuga ko mbere batitaga ku bana babo uko bikwiye ariko ko nyuma yo guhabwa aya masomo byahindutse nabonaga bikameze neza ntabwo nari nzi yuko kwita ku mwana no kuganira n'umwana no gukina n'umwana ibyo ntabwo twabihaga agaciro ne hari ukuntu umwana wenda wajyaga nko mu murima guhinga yakunanira ugafata n'igitenge ukazirika hariya ukavuga uti nikorera imirimo yanjye akaba ari yuha agaciro ntugahe umwana kumva wamushyira hariya akarira ukavuga ngo aragera ahacece ukikorera imirimo yawe ariko ubu nyine kuva maze kugera muri ubu burere budahutaza umwana nahise numva ko umwana afite agaciro gakomeye ahubwo wanareka ibyo wakoraga ukita ku mwana kwigiyemo ibintu byinshi cyane cyane nko kurera umwana akivuka cyangwa agisamwa kurekerana inkingo z'umwana uko zigenda zitegurwa uko abaganga babyigisha gupimisha ukamenya uko umwana agenda cyane cyane no kubaha indyo nziza kugira ngo tubarinde kugwingira umuyobozi muri EPR Ruhumuriza Jacques avuga ko bateguye amasomo nyuma yo kubona ko hari ikibazo muri aka gace cy'ababyeyi badafite ubumenyi buhagije mu kwita ku bana babo kandi ko babona ko ngo kuri ubu yatanze umusaruro twatekereje gahunda yo kwigisha ababyeyi uburyo bwo kurera abana kubera aho dukorera twabonaga ari ikibazo gihari kuko ababyeyi benshi wababazaga impamvu batakora inshingano zabo neza zo kwita ku bana no kubarera neza no kubaha uburere bwuzuye ugasanga nta hari amasomo amwe n'amwe akenerwa batazi ndetse rimwe na rimwe ugasanga hari n'imyumvire isanzwe iri mu banyarwanda cyangwa umuco wacu aho wumva ko bitakureba nk'abagabo cyane cyane bagaterera iyo bakarekera inshingano abagore babo ko aribo bari bubikora bituma rero dutekereza kuzana aya masomo kugira ngo abo babyeyi bahugurwe ndetse abahugurwa bazahugure n'abandi baturanye kugira ngo ayo masomo n'ubwo bumenyi bubafashe kwita ku bana babo neza ndetse no kubaka abana buzuye bafite indangagaciro koko z'ubunyarwanda n'ubukristu muri sosiyete dutuyemo aya masomo tumaze iminsi tuyatanga ni nk'umwaka wa gatatu tugenda rero tugaragara impinduka nziza ku babyeyi aho imyumvire igenda ihinduka aho ababyeyi batwibwirira b'abagabo ko rwose bumvaga ko batagomba gukina n'abana ari inshingano z'abagore batagomba kugira uruhare mu myigire yabo yumva ko niba yashatse ibyo kurya gusa akumva ko aricyo agomba gukora ariko ibijyanye n'uburere atari ibye tugenda rero dufata ubuhamya bwinshi impinduka zagiye ziba mu miryango muri aka kagari ka Murambi ababyeyi bahawe ayo masomo bagera kuri 60 aho bigishijwe ibijyanye no kwita ku mwana kuva akivuka kugeza ku myaka 60 gusa umuryango Help a Child Rwanda ku bufatanye na EPR bakaba bashimangira ko bazakomeza kubaba hafi Lilian Iradukunda BTN mu karere ka Rwamagana aho rero ni mu karere ka Rwamagana baravuga bati twigiyemo byinshi abo n'ababyeyi bahawe amasomo ndetse na EPR yafashije kugira ngo ayo masomo abashe gutangwa mwabyumve rero ikibazo cy'ingutu kiracyari ku bagabo cyane nizere kubana mudukurikiye by'umwihariko abagabo nange mubona ko uruhare rwanyu rukenewe kugira ngo umwana agire urere ufite intego kandi buboneye Pascal muri make tubonye ko ababyeyi bari kwigishwa kugira ngo abana babo babashe kugira ubwo burere bufite intego ese ikibazo nk'ababyeyi bafite kugira ngo iki kibashe kugerwaho mubona ibibazo nk'abantu babegera umunsi ku munsi bafite ibihe bibazo bituma uburere ufite intego hari aho utagerwaho ya wenda nahera kuri icyo kibazo cy'abagabo abagabo bukomeje gutungwa agatoki cyane ariko nibyo ngira ngo kubivuga ni byiza kuko abagabo rwose ngira ngo ni ikibazo cy'umuco
ahari ngira ngo utaratuvamo neza aho dutekereza ko hari uburere bw'umwana umudamu ari ukwiye kubana n'umwana igihe kinini ari ukwiye kumutoza ingeso nziza cyane kurusha umugabo ariko icyo tugerageza gukangurira abantu muri iki gihe ngira ngo ni nabyo bigezweho nuko uburere ntabwo ari ubw'umubyeyi umwe uburere ni ubw'ababyeyi babiri kuko iyo umwana abonye uburere buturuka ku mubyeyi umwe w'umugore ukaba abonye igice cy'uburere ntabwo buba bwuzuye rwose rero niba dushaka kurera umwana wuzuye tugomba gutanga uburere nk'ababyeyi bombi umugabo n'umugore igihe bahari igihe umwana afite amahirwe yo kugira ababyeyi bombi nta mpamvu yo kugira ngo ahabwe uburere n'umubyeyi umwe rwose cyaba ari igisebo ari naho bihera ugasanga turashinja abadamu ngo umwana n'uwa nyina cyane cyane iyo yitwaye nabi ibyo bintu ntabwo ari ibintu bikwiye rwose dukwiye kugerageza tugashyiramo imbaraga twese umugabo umugore noneho n'igihe umwana agaragaje imico itari myiza ubwo tukishyiraho ikosa twese kuko urumva ni n'esheke nyine ibiturutse ku babyeyi bombi ntahabwa ibiturutse ku mubyeyi umwe niyo mpamvu rero ikibazo gihari cyane cyane ku bagabo ni umwanya badakunda kubona akenshi kuko baba bashugurika bashakisha ariko n'abagore nabo basigaye n'abagore nabo muri iki gihe basigaye bashaka amafaranga basigaye bafite akazi ubwo rero numva aho ngaho niho wenda tugerageza gukangurira abantu bashyira imbaraga hanyuma ikindi kibazo ni ubukene ikibazo cy'ubukene ngira ngo wenda mu minsi ishize n'umukuru w'igihugu yabivuzeho ikibazo cy'igwingira aho usanga abana bakigwingira ni ikibazo giteye rwose isoni ariko nanone nk'uko Bosco yabivuze hari igihe usanga dufite ibibazo bituruka ku bujiji kuruta uko byaturuka ku miko ugasanga umuntu afite akarima k'igikoni afite imboga hafi y'urugo ariko ntazi kuziteka ugasanga umuntu yoroye inkoko ariko ugasanga aho kugira ngo agaburire abana amagi ahubwo arayagurisha ugasanga umuntu afite inka ariko aho kugira ngo abana amata ahubwo ugasanga ikimushishikaje ni ukuyajyana mu isoko ubwo rero usanga ahanini indyo yuzuye ntabwo ari ibintu birenze cyane ibintu bidasanzwe n'umuturage atabona ahanini usanga babyitayeho si za mboga se hari umuntu wabura imboga muri iki gihugu hari na mu cyaro ngira ngo abenshi rwose arakubwira ati uzaze bisoromere no mu mujyi kandi ngira ngo ntabwo ziba zihenze cyane imbuto wenda nizo zidakunze kuboneka cyane ariko nk'ariya dukorera hari n'ibi bibazo byo kugwingira ahenshi nazo ntabwo ziba zihenze bashobora no kuzibonera ubuntu rimwe na rimwe hanyuma ayo mata ashobora kuboneka abantu babishyizemo imbaraga hanyuma cyane cyane nko ku bana batoya kuko umwana aba agikura tunabashishikariza kubagaburira indyo nyine irimo ibyubaka umubiri cyane cyane aho kaboga kakaboneka ayo mata akaboneka kugira ngo umwana arusheho gukura neza ubwo rero ni ibintu dushaka kubona rwose bitera imbere kuko uko bihagaze ubu biri cyari hasi ntabwo tubyishimiye birumvikana cyane ko aho mugera mugenda mubona ko bikiri hasi muri make reka tujye noneho kubana ku byiciro by'abana mufasha cyangwa se mubana nabo umunsi ku munsi muha ayo masomo umunsi ku munsi tuvuze ku babyeyi b'abana bakiri batoya bivuze ngo iyo umwana hari ikigero cy'imyaka umwana ageraho bikaba birarangiye cyangwa se ibyiciro myitaho by'abana ni ibihe ese mubafasha iki Bosco turakoze cyane ngira ngo ni ikibazo cyiza cyane ibyiciro by'abana dufasha mu by'ukuri nta hari uguhera kuva umwana agisamwa kugera ku myaka itatu nk'uko nabivuze hanyuma hari uguhera ku myaka ine kugera kuri itandatu hakaza guhera ku myaka umunani kugera kuri cumi n'ibiri
ndetse n'urubyiruko n'abakuze, ariko iby'urubyiruko n'abakuze twazabivugaho ikindi gihe kubera wenda amasaha y'ikiganiro. Kuri ibyo byiciro bitatu rero nk'uko nabivuga nahoze mbivuga dutangira, kuva umwana agisamwa kugera ku myaka itatu niho tugira aba bakorerabushake basanzwe n'ubundi ari abajyanama b'ubuzima, inshuti z'umuryango, babasura ya miryango umunsi ku munsi kugira ngo babibutse ko ari igihe mu by'ukuri cy'ingenzi cyane cyo kwita ku mwana, kubera ko umwana atitaweho icyo gihe nibwo havamo kwa kugwingira Pascal yavugaga, ndetse n'abantu benshi bakunda kugarukaho. Kandi mvuga iki kintu, twamaze kubona neza ko kugwingira kw'abana, imibereho mibi y'abana batoya, nta kindi ahanini turukaho. Ikinini cyane usanga ari amakimbirane yo mu muryango, aho usanga umugore n'umugabo badashyize hamwe, noneho na bya bike babona ugasanga barabikoresha nabi muri bwa bujiji twavugaga. Umuntu ugasanga aho guhahira urugo, aho gutunga urugo mu buryo bukwiriye, aba mu kabari ndetse mu rugo baranamubuze burundu, ari aho ngaho yibera. Ntitwakwirengagiza ko n'ubukene bushobora kubaho, ariko mu by'ukuri tuzi neza ko ba bantu bari mu bukene bukabije leta hari ikigenda ibafasha. Hanyuma tugasaba inzego z'ibanze n'abafatanyabikorwa ba leta gukomeza kwigisha abo bantu uburyo cyane cyane bwo kwikura mu bukene, kuko kubafasha gusa utabigisha ushobora gusanga bidahagije. Iyo rero tugeze kuri cya cyiciro cy'imyaka itatu kugera kuri itandatu, aho umwana aba ari mu rugo mbonezamikurire, birumvikana bahabwa za serivisi navugaga zirimo uburezi, zirimo ubuzima, aho banywa igikoma, barya, zirimo isuku n'isukura kuko barabyigishwa, aho hari hagasukurwa nabo bakabigiramo uruhare, zirimo umutekano kuko duhugura abarezi, tugahugura ababyeyi, tugahugura abayobozi b'amashuri, inzego z'ibanze, mu buryo bwo kugira ngo umuntu yumve ko wa mubyeyi ukeneye kujya gukora akazana umwana mu rugo mbonezamikurire amusize mu biganza bizima, amusize ahantu yizeye. Rero izo serivisi zose bakazihererwaho, ariko nanone tugahugura n'ababyeyi b'abana biga ku ngo mbonezamikurire kugira ngo bamenye uburyo bigisha abana babo gusoma, kubara, kwandika binyuze mu mikino no mu mirimo ya buri munsi, kuko umwana amara igihe kinini mu rugo kuruta ku rugo mbonezamikurire, ndetse tukanabasaba kubikora na bombi nk'ababyeyi. Ngaruke mu ibi biruhuko turimo, nanjye ndi umubyeyi mfite abana babiri, nubwo twahoze tuvuga abagabo cyane ariko haracyari icyizere, hari naho tubona byavuye naho bigeze ubu ngubu, kuko uko tugenda turushaho kwigisha guhugura turagenda tubona uruhare rw'abagabo rugenda rugaragara nubwo bitaragera aho twifuza. Ariko ubu njyewe mfite abana babiri b'inshuke, wenda imfura n'irimo igenda ivamo, igeze mu mwaka wa kabiri w'amashuri abanza, umuto nawe ari mu wa kabiri w'amashuri y'inshuke, ariko ubu twamaze gukora gahunda y'ikiruhuko kandi ya buri munsi. Niki turi bukore ku wa mbere, niki tuzakora ku wa kabiri, kugenda ukagera ku mpera y'icyumweru. Ariko ibyo ntibikwiye kuba iby'abana gusa, urumva harimo gusubiramo amasomo, kuko tunabikora nababambwira bati se tuzakina ryari, nkabwira tubishyire hehe, nati tuzajya ka free zone ryari, kuko haranaryoshye hameze neza, tusaba ababyeyi kujyana y'abana ntacyo bisaba ababishoboye. Rero ugasanga turapanga uko tuzasubiramo amasomo, igihe tuzakinira, igihe cyo gukora isuku, kurya, kuryama. Rero mu kiruhuko ntago ari igihe abana bareba televiziyo gusa cyangwa ngo birirwe bazerera, ndabyita gutyo ko gutembera ni igihe wabipanze. Ariko ntibikwiye kuba n'iby'abana gusa. Biratangaje kubona umuntu mukuru abyutse akavuga ngo ariko uyu munsi ndakora ikira, ntago bikwiye mu gihe tugezemo. Turi mu gihe turi mu gihe dukwiye gukora ibintu byinshi byiza kandi mu gihe gito. Rero ntiwabigeraho udafite gahunda y'umunsi. Icyiciro rero kindi twavugaga cy'abana, tugiramo amatsinda y'abana cyangwa icyo twita children groups,
ni abana bava ku myaka 8 kugera ku myaka 12 babandi ba cyane cyane bari muri primaire bo bafashwa gute bagira amatsinda bahurizwamo ndetse n'abafasha myumvire cyangwa bakorera bushake babafasha bakabigisha umuco bakabigisha gusoma bibiliya bakabigisha guhanga birimo kuririmba kuvuza ingoma kubyina intore gushushanya gusoma no kwandika gukora ibikinisho bya bikinisho bizanagaruka bigafasha bari umuntu babo mu ngo mboneza mikurire none ugasanga abana impano zabo baragenda bisobanukirwa dufite byinshi mwagiye harimo nabona mu gihe mwadusuragaho dukorera abana bagenda bagaragaza impano zabo zitandukanye bikatuma biyongerera icyizere ariko kandi bakagira n'ibyo bahugiraho bituma batajya muri za ngeso mbi bituma batajya mu bindi byatuma ubuzima bwabo butamera neza muri make nuko tugenda dufasha abana murakoze murakoze cyane kugaruka ku matsinda y'abana gusa reka twibutse abantu mudukurikiye ko ushobora kuduha igitekerezo ku burere bufite intego kandi buboneye ushobora kuduhamagara kuri iyo nimero ya telefone 07786685063 Pascal kubijyanye n'amatsinda y'abana muri rusange arabo twageze kuko tubona ko ayo matsinda hari kandi ko hari icyo ari gufasha abana ariko mu gihe mumaze mukoze aya matsinda ubona umusaruro wayo ari uwuhe ku bana by'umwihariko ndetse no kuri ubu burere twifuza bufite intego kandi buboneye yakoze iriya amatsinda y'abana yo ni meza cyane kuko afasha abana kubona uburere bwuzuye icyo nakwita uburere bwuzuye rwose kuko ni cyagiye usanga umwana afite ibyo akura mu ishuri ariko noneho akongeraho n'indangagaciro akongeraho iyobokamana akongeraho kumenya kubana n'abandi bana agakorera hamwe nabo tubigisha gukorera hamwe n'abandi bana kubahana kudaheza tubigisha kubaha jenda umwana agakura azi inshingano ze ariko noneho abana b'abahungu n'abakobwa by'umwihariko bubahana ari nabyo bizavamo nyine bimwe twavugaga no mu buzima umwana amaze gukura ahindutse umubyeyi akamenya ko niba ari umugabo agomba kubaha umugore niba ari umugore agomba kubaha umugabo we ariko hari inshingano z'umugabo hari inshingano z'umugore zuzuzanya iyo byose rero abo bana babitozwa bakiri batoya uri ikintu umwana yize akiri mutoya ntabwo kimuvamo ubwo rero uwo mushinga w'abana wo cyane cyane ubafasha kugira uburere bwuzuye ubongerera ku byo baba bakuye mu mashuri ukabongerera izo ndangagaciro ukabatoza kumenya uburenganzira bwabo ukabatoza kumenya gukorana kuba abanyamurava ibintu nk'ibyo ku buryo umwana akura yuzuye rwose umushinga mwiza tubona ko abana bawunyuzemo bafite uburyo bagaraga niyo ugeze aho batuye abandi bana usanga rwose bavuga batuyu ni umwana mwiza no mu mashuri ariko turabibona abatsinda neza bafite amanota meza ugasanga bafite imico myiza bafite discipline ni ikintu tubona ko gifasha cyane urakoze cyane hari umuntu uduhaye message aratubwira ati mwaramutse neza BTN TV ese bakorera hehe ko aha mu nyahamya yanditse ntabwo biri gusomeka neza ariko yagize ati mukurira hehe ko aho batuye batababona ya ngo nyirango hari byaterwa nawe aho atuye kuko nta abo turagira amahirwe yo gukorera mu gihugu cyose ehe dukorera mu karere ka Bugesera Rusizi na Rwamagana twatangiye no kujya mu karere ka Ngoma utwo nitwo turere dukoreramo by'umwihariko ariko dufite kuko turi umuryango mpuzamahanga ntabwo ari twe dufata imishinga ngo tuyijyane mu baturage dufite abafatanyabikorwa i Bugesera ni Rusizi dukora n'umuryango African Evangelistic Enterprise witwa AEE mu magambo ahinnye hanyuma Rwamagana n'Ingoma dukora n'umuryango EPR bishoboka ko actually ashobora no kubabona wenda abo bafatanya ibikorwa bacu akagira ngo sitwe ariko ibikorwa biba ari ibyacu hari n'undi wavuze ngo mwaduha nimero
sinzi niba mushobora kuza wenda gutanga nimero bashobora kuba bababonaho bakaba wenda hari n'ibibazo mushobora kubafasha mukabaha n'ibitekerezo bumva ko mwe mufite ubunararibonye mu burere bw'abana urumva uburyo bwose ukabisobanura n'uburyo abana be ari kubafata muri iyi minsi. Reka rero dukomeze kujyanye n'amatsinda y'abana, reka turebere hamwe abana basoje aya matsinda y'abana ni mu karere ka Bugesera aho twari turi ubushize. Turebere hamwe ese aba bana kuko bo bakuramo iki. Abana basaga 1000 mu karere ka Bugesera basoje amasomo bari bamaze igihe kingana n'imyaka 2 muri gahunda itegurwa ikanashyirwa mu bikorwa n'umuryango nyafurika w'ivugabutumwa AAA kufatanya n'umuryango mpuzamahanga ufasha abana Help a Child Rwanda. Aba bana bahuguwe bavuga ko bungukiyemo byinshi bitandukanye birimo gutinyuka kuvugira mu ruhame. Twamenye uko twakwitwara muri bagenzi bacu, tukamenya n'uko twakorana, tukirinda icyadutandukanya na mugenzi wanjye, ahubwo tukavuga ati dukorere hamwe. Nge nawe tuvuga ati turi bamwe, ntiduheze, niba afite ubumuga nawe aze dufatanye dukorere hamwe nk'abandi bana. Hari n'ibindi twagiye tugiyemo n'uburenganzira bw'umwana, kuko ubwo burenganzira ndabufite naho nazagera ntagize ntahuye na bagenzi banjye ngo twungurane ibitekerezo. Nizemo kugira isuku, ikinyabupfura, indangagaciro z'umuryango wanjye. Nigiyemo n'udukino twinshi, naratinyutse mu bandi. Na mbere nagiraga isoni zo kuvugira mu bandi bantu, ariko ubu ngubu naratinyutse nshobora kuvugira mu ruhame. Ababyeyi bafite abana bahawe amasomo binyuze muri aya matsinda nabo bashimangira ko abana babo bahuguwe byinshi, kuri ubu bakaba bamaze gusobanukirwa. Abana bacu batarajya mu matsinda, umwana wanjye ntabwo yabashaga kuvugira mu ruhame nk'uko abivuze, kandi ikindi cya kabiri yigiyemo n'ikinyabupfura, kandi ikindi cya kabiri yigiyemo nk'uburenganzira bw'umwana. Nkatwe ababyeyi ntabwo twari tubisobanukiwe, ariko yaraza akatubwira ati mu itsinda batwigishijemo uburenganzira bw'umwana, akatubwira ko umwana agomba kuvuzwa, akatubwira ko umwana iteye uburenganzira bw'umwana harimo kurya, akatubwira ati uburenganzira bw'umwana harimo kuvuzwa, akatubwira ati uburenganzira bw'umwana harimo kwambara n'imyambaro. Ibyo byose babyigiyemo muri ayo matsinda y'abana. Umwana wanjye njyewe yarahindutse, nk'ubu ngubu niyo wamubwira uti siba ntabwo yagukundira, kuko aravuga ati imirimo yose nari gukora nyirangize mbashe kujya mu itsinda. Umukozi wunganira programu muri Help a Child Rwanda Habimana Louis Pascal avuga ko inyigisho batanga umwana uzikurikiye neza abasha no gutsinda mu masomo asanzwe mu mashuri. Cyagezweho uhereye no ku byo wabonye mu marushanwa y'abana, abonye ko abana babyivugira bati twaratinyutse tuvugira mu ruhame, ikinyabupfura cyariyongeye, dufasha ababyeyi mu rugo, ubwenge mu ishuri batsinda neza, ngira ngo ni intangarugero mu bandi bana. Abana banyura muri aya matsinda yacu akenshi niyo urebye mu bandi bana baturanye, abana banyuze muri aya matsinda yacu usanga baperforminga neza, haba mu mashuri, haba mu buzima busanzwe, gukore utuntu mbega tw'udushya dutandukanye. Ubona ko intego duteganya z'aya masomo tuzigeraho rwose nta kabuza. Abana bo mu karere ka Bugesera bahuguwe binyuze muri aya matsinda, nabo mu mirenge ya Mwogo, Mareba, Musenyi bakaba bari bibumbiye mu matsinda 55, aho buri tsinda ryari rigizwe n'abana 20. Rero n'abana bo mu karere ka Bugesera bari mu matsinda y'abana, murabona ko babyishimiye kandi ko bavuga ko hari byinshi byahinduye ku buzima bwabo. Bati ntabwo mbere twari tuzi kuba twavugira mu ruhame, ariko kuri ubu ngubu turabishobora, ndetse berekanye ko hari n'ibikorwa bitandukanye bagiye bakora, imikino itandukanye. Ese uku nguku kwigisha abana ibijyanye n'imikino barabyumva? Ese kuko babifata nk'amasomo bakuramo cyangwa bifata nko kwikinira bikarangirira aho ngaho, Bosco? Murakoze cyane Liliane, ni ikibazo cyiza cyane. Mu by'ukuri uburyo bwiza tuzi ni uko abana biga binyuze mu mikino, nibwo batarambirwa, kuko ubusanzwe gukina ni akazi k'abana. Iki rero nubwo mbise tuvuga ngo
dukorera mu bice cyane cyane by'icyara ariko abantu benshi hari giye bagira ngo ni ibintu by'abantu ngo batize badasobanutse nk'uko abantu bakunda kubivuga ariko iyo tugize amahirwe yo kubona nabize yewe barimo nabigisha tukabasobanura uburyo umwana yiga binyuze mu mikino n'uburyo bifasha umwana gukura no kwisobanukirwa neza ndetse no kumenya amarangamutima ye usanga nabo batubwira bati ese yaba ariyo mpamvu umwana wanjye wenda yatinze kuvuga ese yaba ariyo mpamvu umwana wanjye mbona adakunda kurya batishimye rero reka mvuge iki kintu gukina niko kazi k'abana kuko reka tuvuge ko Liliane ni umucuruzi cyangwa se urumunyamakuru Pascal ni umucuruzi reka tuvuge ko Bosco ndi umuhinzi wenda Pierre ari umurezi ari umwarimu ako niko kazi kacu nk'abantu bakuru akazi k'abana mutekereza ko ari akahe nta kandi ni ugukina rero uburyo bwiza bwo kugira ngo wigishe wa mwana ntarambirwe ni ukumwigishiriza mu mikino kandi noneho ababyeyi nabo benshi batubwira ko muri za mbogamizi batagira umwanya baba bahuze bashakashaka ariko reka njye nibutsa ko kugira umwanya w'ibintu byose ukuyemo umwana wawe ntekereza ko ari ukwibeshya wakaba ugira umwanya w'ibintu byose harimo n'umwana wawe ndetse mbere na mbere rero ba babyeyi ni gute reka tuvuge iki kintu hari icyo twita quality time ni gute ukoresha igihe gitoya ufite ariko neza kubw'inyungu z'abana n'umuryango rero muri kwa kwiga binyuze mu mikino fasha umwana wawe mu mirimo ya buri munsi wimuheze abana rwose buriya upfa kumuhaye icyo akora nimba urimo guteka kuki mudafatanya umubwire we aronga imboga akuzanira inyanya akuzanira ibitunguru amavuta nimba uri koza ibyombo kuki utamuha nawe ngo yoze mufatikanye ko ntacyo bimutwaye kandi urimo uramutoza ikizamugirira umumaro mu buzima bwa buri munsi ni gute cyane cyane mw'iki gihe cy'ibiruhuko kuki tudafasha abana reka mpere kuba inshuke mufate ibikarito bimwe bivamo amasabune bivamo iki za envelope mukore amakarita y'inyuguti mukore amakarita y'imibare muzitondeke mukore amashusho ngero hari ibintu byinshi mufate imifuniko ya fanta ya byeri amacupa mubare mufate umucanga bandike mufate uduti kera murabyibuka ko natwe twarabikoreshaga mu mbuga iwacu hataraba amasima amapave n'amakaro ariko nubwo bihari nabyo si bibi hari ibindi twakwandikishaho ukine n'umwana kandi kugira ngo ukine n'umwana bikunde nuko uca bugufi ujya hasi ku rwego rwe mukangana biraryoha cyane ndetse bikanaryohera n'umuryango ku bana bakuze kuki mudakora ya gahunda twahoze tuvuga mukamenya ngo munahereye ku masomo cyane cyane batsinzwe barayasubiramo ryari ariko kandi baranaruhuka ryari barakina ryari muri kumwe umwana rero ntakina wenyine ahubwo akinana n'umuntu mukuru cyangwa n'umubyeyi ikindi umwana umurinda ibimwangiza kugozwa kiraho ibindi bisigaye byose ni ibikinisho urakoze cyane uziko umwana ufite umubyeyi umwitaho muri ubwo buryo Bosco yavugaga yego ukina n'umubyeyi ukora utwo dukorwa dutandukanye mu rugo n'ababyeyi no ku ishuri uzi kubibona hari ikinyuranyo gikomeye cyane kuko usanga umwana afite confidence idasanzwe usanga umwana aratinyutse ugasanga umwana azi ibintu bitandukanye ugasanga umwana arajijutse mu buryo budasanzwe noneho abantu bamwe bagakeka ko wenda ari ubwenge karema n'umwana yavukanye ariko ntabwo ariko bimeze burya ubwenge burigwa sinzi hari umugani uvuga ngo ubwenge burarahurwa nta mwana uvuka abana bose bavuka burya basa nk'aho bari ku kigero kimwe ariko isi dutuyemo niyo ibatandukanye murakoze cyane Pascal tugana ku musozo reka noneho turebe hamwe uburere budahutaza muri make by'umwihariko noneho muri iyi minsi dore abanyeshuri bari mu biruhuko ariko ugasanga abana benshi bari gukubitwa aho uciye urakubitwa ako ukoze urakubitwa ibijyanye n'uburere budahutaza byo mwabivuga nk'iki dusoza urakoze cyane Liliane reka nkijyanane n'iki kintu cyo gukina ababyeyi tugira gutya
ntitwumve ko umwana akwiye guhanishwa igitsure cya kibyeyi ndetse cyane cyane benshi iyo tumaze kubahugura ati burya najyaga mpohotera umwana wanjye ntabizi kuko yashyize ibintu bimeneka hafi y'umwana umwana kubera ko gukina ariko kazi ke nk'uko nabivugaga kuko njye sinemera ku umwana kubagana ahubwo umwana arakina arisanzura yahura n'ikintu yagihutaza cyangwa cyamuhutaza umubyeyi akakubita ariko umwana ntabwo tuvuga ko inkoni ivuna igufa ntivura ingeso umwana yakabaye aho gukubitwa kurereshwa inkoni yerekwa nirihe kosa yakoze ese rifite izihe ngaruka kuri we ese rifite izihe ngaruka ku bandi ese niki yakabaye akora kuko umwana ahurudutse kuri iyi meza uramukubise deja yanaguye bamwe hari n'igihe na mbere yo kumujyana kwa muganga nimba agize igikomere abanza kumukubita urimo uramwongera uburibwe mu bundi kandi amarangamutima y'uruko yahindura amabi kuko nawe azakura azi yuko ikintu gituma umuntu arerwa neza ari inkoni rero ntidukwiye kureresha inkoni ahubwo dukwiye kuba duha abana ibintu bituma bahuga bakora kandi bitabangiza nibyo tubona nabo bakwangiza tukabyigizayo cyangwa tukaba turi hafi kugira ngo tujye tubagarurira hafi rero urakoze cyane nsoza mvuga iki kintu ubushakashatsi bugaragaza ko uko umubyeyi arushaho kwegera umwana akiri mutoya ni nako umwana azarushaho kwegera umubyeyi amaze gusaza ariko uko umubyeyi yitarura umwana cyangwa amwitaza akiri muto ni nako umwana nawe azitaza umubyeyi amaze gusaza hari abantu baheze muri iyi Kigali ubona batajya mu cyari wabo kandi hariyo ababyeyi kubera ko bamurereshesheje izo nkoni bamureze nabi ugasanga bimugizeho ingaruka rero babyeyi tufatikanye kwita ku bana bakiri bato twirerere turerere n'igihugu murakoze cyane murakoze cyane Bosco agarutse cyane ku babyeyi ariko tujye kuri Pascal wowe nk'abana bo barasabwa iki twagarutse ku babyeyi cyane uburere nibo bafite icyo bakora kugira ngo uburere bube buboneye kandi bube bufite n'intego ariko se umwana we arasabwa iki dusoza ngira ngo nubwo tuvuga ngo uburenganzira bw'umwana ariko buriya habaho n'inshingano z'umwana ari nabyo dutoza n'ababana dufite mu mishinga yabo tubatoza ko hari ibyo bafite nk'uburenganzira tukanabibigisha ariko tukabatoza n'inshingano zabo zirimo kubaha ababyeyi umwana wese aba agomba kubaha umubyeyi ngira ngo ni na Bibiliya irabivuga bose kutubaha umubyeyi ni ikosa rikomeye kuko uba ukiri umwana nyine uba ugikwiye kurerwa ntabwo uba uri umuntu mukuru ibyo rero tubitoza abana hanyuma tugatoza abana nanone kuba abana beza bakagira imico myiza bakagira ingeso nziza ubwo nubwo tuvuga ngo bafite uburenganzira bwo gukina no kugira gute ariko byose turi mu bihe bigoye mu buzima bugoye ibintu byose biba bihenze ntabwo niba abana banyumva rwose babyumve ntabwo umubyeyi azasanga amateremusi yamenetse ibirahure byose umwana watekereze ko afite uburenganzira bwo kwangiza oya kwangiza ntabwo ari uburenganzira bw'umwana bagomba nabo nyine gukora uko bashoboye bakitwara neza bakagaragaza imico myiza ibibaye nk'amakosa bikaza nk'impanuka nyine n'umubyeyi aba bibona hanyuma tugatoza abana kugira ingeso nziza bakagira tukabatoza no gukura ari abakristu kubabyemera cyangwa se niba wenda ari n'aba muslims ari abayisilamu bafite nanone inyigisho zabo cyane cyane ngira ngo muri iki kigero baba bazihabwa n'ababyeyi baba bagomba kuzikuriramo afite ingeso nziza ku buryo akura ari umwana kuko wishimiwe n'umuryango numva ari icyo abana baharanira kuko umwana nawe ababizi akavuga ati uko biri kose ababyeyi banjye bishimira uko nitwara barishimira uko ndi gukura barishimira amanota mbona mu ishuri niba agiye ku ishuri rwose ashaka amanota menshi kandi yigana umuhati kuko nk'uko twabivuze ntabwo afite akazi kamuha amafaranga icyo tumushakaho ni ingeso nziza n'amanota mu ishuri mbega nicyo gishimisha n'umubyeyi niko navuga yego
urakoze cyane Pascal uduhana nimero kuko abantu bo bakomeje guhamagara ariko twari dufite byinshi byo kuvuga kandi n'umwanya ari muto mubahe nimero kugira ngo wenda nyuma y'ikiganiro ibyo bifuza muze kubafasha yego wenda ngira ngo twabaha nimero mu buryo butandukanye hari nimero wenda za hari nimero zo uhagarariye umuryango ku rwego rw'igihugu ni 07 8 0 8 7 3 tena nazisubiramo 07 8 0 8 7 3 izo rero ni za Jean Claude Nshimiyimana ari we uhagarariye umuryango Help Child mu rwego rw'igihugu hanyuma nabaha n'izanjye wenda izanjye ni 07 8 0 7 5 8 7 3 na Bosco wenda ya na Bosco nawe yatanga ize urakoze cyane Liliane unyemereye gato mbere yuko ntanga nimero nashaka kuvuga iki kintu uburere buboneye ibi byose tuvuga byo kwita ku mwana ntabwo ari inshingano yakorwa n'umuntu umwe gusa hari abantu batekereza ko ari inshingano ya leta gusa n'abafatanyabikorwa bayo ariko nkuko twatangiye tubivuga umubyeyi niwe mwarimu wa mbere w'imena w'umwana we ni uruhare rwa buri muntu wese rw'umubyeyi rw'umunyamakuru rw'umuyobozi w'inzego z'ibanze rwa leta natwe abafatanyabikorwa ndetse n'abanyamadini kugira ngo abana babashe kugira uburere buboneye urakoze cyane rero nibwo twagira icyizere cy'uko dufite u Rwanda rw'ejo hazaza rumeze neza ruteguye nimero yanjye rero ni 07 8 0 7 8 0 5 8 0 5 07 8 0 7 8 0 5 8 0 5 turabashimiye BTN n'abadukurikiye murakoze reka natwe tubashimire cyane nshimira cyane abo twabanye muri iki kiganiro uburere bufite intego kandi uburere buboneye narindi kumwe na Pascal ndagushimiye cyane nshimira cyane na Bosco twabanye muri iki kiganiro mwakoze kandi nshimira na Help Child Rwanda yadufashije kugira ngo tubashe gutanga iki kiganiro kuko gifite akamaro kuri sosiyete nyarwanda reka rero mbashimire cyane mwese twabanye muri iki kiganiro njyewe na Liliane iradukunda ukomeze mu rugendo na gahunda BTN TV yabateguriye.